Makuta. Yampereza ataraza kukuramutsa je nta n'urukoma mbiba n'abankibone. Chomfa n'abantu ntibanyura. Ubize nkoko nzihagije. Uya rwose sheri kuri ya meza hari ikintu kibura kandi kingenzi. Ariko nibyo kuri ya meza karabura mu acting wine. Yes, acting wine. Acting wine. Ibyo gusa. Server. Za acting wine none aha ngaha ture kubona abagore twabakira. Mabahe. Gabona mbwira ko nakihanganira umugabo nkawe ugenda ukamara kwezi kose naza ahantu ari utarageza umbwira aho uri urumva neza naba nanze no gutanga nitangazo ry'uko nakubuze ngo hatagira umuntu ucishamo ijisho. None wowe n'amafaranga naguhaye ngo ujye kuranguza ugarutse wari yariye gusa koko ni ukuri pe. Nanjye mbabarira rwose nanjye si njyewe kandi urabizi ko ndi inyangamugayo. Sinawe ubizi wenyine n'amahanga azi ko ndi inyangamugayo. Ni ukuri kw'Imana nanjye mu bintu byose byatumye kugira ngo njyewe nkwemeze ko ntashaka kuguheza n'ubu ngubu nayashakaga kugira ngo nkwishyure amafaranga yawe vuba cyane. Komeje amafaranga tubireke. Tubireke pe. Ahubwo ngice nshaka banza umbwire ahantu wari uri kandi ko minumbeshye. Numbeshye rwose kuko ibyo noneho byahita bituma dushwana burundu. Nawe urabizi. Hanyuma amafaranga wowe niyo wasubira mu bukomisiyoneri ndabizi ntabwo wayazana. Ahubwo waza amadeni yararuse ayo mafaranga undimo. Kandi ibyo ngibyo ari byo nashakaga kukubwira ko nshaka gukomeza akazi kugira ngo ndebe ukuntu nazashaka amafaranga nkakwishyura. Mbese ubundi reka nkubwire nkubwize ukuri ukuntu inkuru yagenze. Naragiye mpura n'abagabo babiri bari kumwe n'umugore uyu umwe. Ndababaza se namwe mwerekeje Rusine? Ati natwe twerekeje Rusine. Ariko bahise banyakiriza inkuru ati hari umuntu w'umuyobozi wambuwe amafaranga menshi, umuntu ufite inote za bitanu n'iza bibiri uri kugera ku mupaka aho ngaho za Rusine, aho ngaho ugiye bakagufata bayagusangana bakagufata bagahita banagufunga. Ubwo rero rwose nuko byagenze utagira ngo hari ukundi kuntu kuko urumva nanjye nta yindi gahunda nari gukora. Usukomi urabona ndi igicucu ku buryo umuntu yambese abigeze aho ngaho. Wese agura umwana wo gushukika abigeze aho ngaho. Ngo n'abantu bahenguba. Kandi umubwize ukuri ko njye rwose urabizi njye buriya mva. Ndakara vuba njye nahita nkubwira ijambo rikomeretsa riguca umugongo ubundi. Ugasubira ku muhanda ukajya wiruka ureba abahisi n'abagenzi. Ako rero nawe aho ngaho urihuse kuvuga nabi. None se kuki udatumye ndangeza kukubwira uko byangendekeye kugira ngo base nawe ejo bitazakubaho koko? Mwanya kugutaho sinawura. Niwumva se ahubwo ikintu nkukundirerega. Umwanya wo guta ku muntu ukunda ntago wawubura. Gabanya amagambo umbwira ukuntu byagenze. Umva rero. Ubwo baba baratubwiye ati nimwinjire muri iyi modoka y'umupolisi kazi. Ati amafaranga yanyu yose muyazane tuyapfunyike mu bipapuro. Ubwo baba bapfunyitse mu bipapuro. Ati kandi muyahishe he? Mu masogisi. Natwe dufata amafaranga dukwikira mu masogisi. Turagenda tugeze Rusine. Imodoka ntihagaze. Yampaye inka rero. Sinkoze muri ya masogisi nzamuye nzamura ibipapuro. Amafaranga ndayabura. Amafaranga amaze kuyabura. Migana abantu bose twari turi kumwe. Nta n'umwe nabonye pe. Ubwo rero
nararebye mbona kugaruka imbere yawe uri bumpitane ndavuga nti rero nta ni nayo mpamvu buriya duhuyere gukabona nshaka kwiruka Nabizetsa. No, ase kabazi ibyo. Papa ndiye rwose ndahaze pe. Kandi wakoze ibintu biranunguye. Ye nari nsuko tuzabanza tukabigusaba pe. Ubeze nuko kw'Imana. Uko mwana we wagireka. Uzi ko waza gituma agira ngo tuba twakoze inama y'inkoko muri uru rugo n'ukuri. Hm? Ase no kubiganira gusumbya yabane uko mwayi mpanga kose. Nabitekereje ko inkoko igomba kuza hano. Ahubwo se mama gate. Karama. Ugomba kandi kugira ngo abana bajye bifuza kandi hari uburyo bworoshye bwo kuba twakemura ikibazo. Wa kuyimbuga rinini wafashe inkoko nk'eshanu, eshatu, zirindwi, umunani, icyenda, icumi ukazororeramo hano. Washaka ugashyiramo n'amadeno n'imbata bakenera imbata ukayita uyibaga bakenera inkoko ukayibaga ugashyiramo n'uduhene bakenera ihene uyibaga sibyo kandi abana burya ni abantu b'abatware uyu akavuga ati ngiye nkeneye umwijima ugahita ubaga ihene yose shaho ubaye nk'uwerosero wabyukaga kuko uwo mushinga mugeze kure nibyo ubu mfite inkoko kazi umunani sake ebyiri na dendo kuko naje gusanga ikibazo rukumbi abana banjye bafite kuri iyi senya gasanga ari inkoko pe ariko rero ntibizakureho ko muzajya mudusohokana ko nabyo turabikunda pe kandi mama murabizi ko tuba tubikeneye ariko njyewe n'ababeshye hari abakobwa nigana nabo babe bari kuvuga ukuntu bagiye ku mazi nyine babona ni heza nifuzaga kubasaba nyine natwe muzatujyane ariko rero ibyo bintu ndumva ari n'ibintu bitagoye ntabwo bigoye rwose ariko kandi nanone tukabanza tugategereza ibizamini ibisubizo tukabibona tukareba ko Matibori yatsinze neza tukareba ko uyu nguyu wakoze Trocome yatsinze ubundi nkabajyana ku mazi bakabe nkabereka ukuntu babokereza ifi bayivana mu mazi bayishyira ku mbabura ako kanya mubireba bayiroba mureba bayikura mu mazi bayishyira ku mbabura bayivana ku mbabura bayishyira ku isahani bayishyira ku isahani namwe muyikuraho muyishyira mu kanwa namwe mwohereza muyimira ubundi maze ibintu bikaba ari mama wararaye ariko papa ngiye kamusaba ikintu natsinda natsindwa icya leta ngenda kwinyinze ntimuzansiga kuko iyo ndwara narwaye sinzi ukuntu nayita noneho ntabwo wizesha ariko ngiye ubundi n'ababeshye ngiye yazaga mbwira ko yagerageje ngiye ndumva mwazatujyanayo mbere y'uko amanota y'iwasohoka kubera ko bishobora kugenda gutya akabicisha mu zindi nzira akagenda nabi ngiye ndumva mwazatujyanayo ibindi bikaza nyuma ariko rwose ariko rero nibyo rwose kandi rero wa mugani w'uyu nguyu ibyo avuga aho kugira ngo aba bana wa mugani batsinda batatsinda nanone wa mugani icyo umuntu yemereye umuntu yatagikoze usanga kenshi agira umutima uhagaze noneho kandi akaba yanajyayo ajyanywe na bwa buhungu bwateye akaba yajyana n'ubwo buhungu ugasanga bamuteje ibiyobyabwenge amatabi ibiyobyabwenge imiyoga ibiki za mugo ugasanga bakubise za shisha hari aho basigaye bazinywa bihisha kandi hasi mu icupa bakabasizemo za wisiki noneho hejuru bagashyiraho akamogi noneho wa moto uzamuka wowe ugaba ukura uruzingo uri kunywa shisha kumbi na foreva n'imwe bashyize nk'akantu ka feke noneho wa mwana akurura imyotsi ibiri ubundi agahita aryama bakamurya serisi umva ibintu mba mvuze imbere y'abana bakaba bari aho ngaho dore ukabura agakobwa kamwe hari abasore nk'icumi bose bagatambukaho bagucaho ukazakanguka usanga ibintu byara mise ntekereza cya Matibori cyasinze bari kukigendesha mu nzira kitazaho aho gati ku cyumva ugira ibintu ntavuze wowe witanze umuntu urugero wabiki ndetse kandi nawe waba ubabaje kuko kwera uturo duke ufite kuguterura byaborohera ariko njyewe kwereka ukuntu ungana ushobora kunyikorera byaba nini hakaza nk'umuntu umugira neza akavuga se uyu mwana yabaye umva we hare we ibyo nta bantu bihuriye uri kunyumva neza uwo mugira neza uzi ko ariwe ushobora no kuba hari ifite ikoshora kubagira imbere akabaza nk'uko uri kuvuga bagahita bavuga ngo
urubi wabo uwo mu rugo atise mu rugo nihe bati na bakagupakira ukisanga bakugejeje mu rugo utaziva niyo bijye cyane mwamukwiye kwiga ubwenge mukaganiriza ababyeyi kubera yo kwikigali yagize ifite amanyanga menshi none iri zuba ma oh riri kubakira go riri kwaka mbese hanze hahahisha eh washiramo ibyo byabwenge abantu kasanga basaze neza mukwiye kuba maso mwabana ikindi kandi buriya nk'ibyo mama wawe nyababwira nibyo koko umuntu agira gutyo undi witumugira neza akaza babahungu bagahita bitangura ngo bakavuga uyu ni umwana wo mu rugo ngo twamubujije kunywa inzoga none yuko ngo mama aratwica we ngo mama aratwica kandi bwahe niba nakuzi niba zinagutaha ubundi bakagutahana ubugacya mu gitondo usanga arenga bangahe bose bagutambutseho sibyo ndi kukubwira sindi byo ndi kubabwira bana bacu mujye mwumva ibyo mama bababwira sibyo nakangaka mujye mukanywera hano nabwo gakeye yakarahure kamwe kamwe mumaze muri mu rugo none ikindi kandi nk'uyu utarageza imyaka 18 kwanza wowe ntukwiye no gusomaho umva kiri ku mvambe ariko ntacyo weho kwirengeje numva ukuntu acting wine imera ni mu rugo yeye ntakibazibe atarageza 18 se ntago ushobora kamama ntago ushobora ariko umura nawe urabura imyaka 2 zihangana ndakuzi kandi mwana wanjye buranda ndagukunda kurushaho kandi nawe matibo ndagukunda nawe urabizi nange ndagukunda yego ariko rero mama gate mama aragukunda ujye ubibona ako mama ubona tutari abana beza turakumvira turakubaha kandi turagukunda nako turabakunda wenda nubwo nyine mutatubwira uko bimeze ariko nubundi turabashyigikira aho gato uzukura umwana koko utigeze kuba mama yakwemera ko umuntu azana ibintu nk'ibi nta kintu baremeranyaho nkuko sheri mbabarira umbwire uwakuvuze nabi ndakwinginze ngo urebe ukuntu ngiye kurwaniya gatatu yise ariko ndagusabye mbabarira unyibire izina gusa urebe hano ikigiye kubera hano muri kagoma mbabarira umbwire izina gusa ako mana yanjye kuko ninde muntu wandoza abagabo nk'aba ngaba guhora mbura namwe abantu mana simbizi ubu sinzakora iki ubu se ko batangiye kuntuka batangiye kunesha umutwe tutaramarana n'iminsi ingahe ubu tubana mu nzu noneho bankorera ibinganiye noneho ako sheru utambwira ko karekezi yagarutse mu rugo rwanjye umva nkubwire namwotsa nkamuryamo burushete ari wowe ubiyeke gukandagira hano karekezi aho kuzikorana ubu se karekezi urana ari waza kuntukira hangaha karekezi se yaza ambaza iki koko ahubwo ndagira ngo nkubaze buriya mushiki wawe ninde wamurangiye iwanjye ku buryo aza kuntuka hafi yo kunkubita mushiki wanjye se we kandi ko ngira abashiki banjye batatu mushiki wawe se uramuyobewe uriya mugore wasimbi kanga waje kumbwira ngo nabararuriye umwana ngo ariko nono nakumira ubu se nge babona ndi umwana wo kurarurwa cyangwa ninge wakuraruye ariko reka nkubwire nzera aribeshye imigambi ye yose afite nta nimwe azaga aryenge nta na kimwe azaga noneho rero basi reka tuganire noneho nk'abantu bakuru wa mugani nta n'umwana uturimo noneho niba koko nkunda ndashaka urahire uvuge ngo ngiyewe karekezi gusa ngiyewe kaberuka sori ngiyewe kaberuka Gustine ndahiye imbere y'Imana ko ntazigera mpemukira madoma Marceline sibyo kumazure ko tutibanira amahoro nabo bagaseka akoshe ibyo gusa ako nakantu nko kuzimya buje ngo pfu egaitizimu havese utabigira ibyoroshye maze bikakunanira kuko havese buretse ushobora kurahira ikintu wibwira ngo bivuza ako kanya ubundi igihanga waguhanze cyangwa wahanze u Rwanda agahita kwereka se ukuntu bigenda oya vaho rero wivanga gihanga kuri uyu munsi wa somisiyo sibyo reka tugira n'amasezerano ngiye nawe amasezerano y'uruhande atavanze mu ibintu naba ari imana ibimana naba ari gihanga ibe gihanga rero hagararamo hagati uhitemo okay noneho njye wereka mpitemo njyewe mpisemo ngo urahire ngo njyewe kare njyewe kaberuka ngo Augustine sibyo ndahiye ko ntazigera mpemukira madoma Marceline sibyo kuri uyu munsi nyine wo kujyanwa mu ijuru rwa Bikira Mariya njye mpisemo Imana ibyo gusa reka ndahire njyewe kaberuka
ndahiye ko ngiye kuba umugabo wa Mado nzatandukanywa nawe n'urupfu mana uzabimfashemo kandi nindamuka ntati gihango nzabibazwe bo ku ruhande cyane cyane aba familya batabishaka cyane inshuti noneho ukabihisha ku buryo ibintu byanyu mubikora ubundi nkanje wenda n'urugero bakantuka nk'icicikira nkuri amushiki wawe nabandi bakaza bakantuka nkabihorera noneho babona nta kintu batwaye narituje bakazizana kandi baza tukabakira ako sesherera kampubwire wibwira ko ari bose bakwanga niwe wenyine ukwanga nzere niwe wenyine ukwanga wenyine afamiye ntage kwanga ariko nanjye nzakomeza mbima matwi ari gubundi sheri nanjye ubwanjye sinifuza ko dukomeza gutura hano muri Kagoma urumva akuze ubundi kindi icyo banakuziza ariko ubundi ngewe nawo ntago duhuje umurara n'ubwoko kuko twebwe turabasabihira oya sherere kankwerere reka ibindi kwanda nzabikubwira nyuma sibyo urakoze cyane nukuri nanjye ndagukunda ako disi mana so mana nzaguhemba iki koko uzi kubona umugore nkawe muri iki kinyejana umuryango w'umugabo ukwanga warangiza uko ugakomeza ukihangana ukicecekera mana sinzikimba nzakwitura erega buriya nanjye ntago imbaraga ari izanjye icy'ingenzi nyine ni uko ngukunda kandi nanjye nkambone nyine impamvu uwo nkunda nanjye nkunda kandi nkambone atazantaba mu nama nyine nk'abandi sibyo merci makuru nukuri ku Imana hoye none unagore bo gukuntu bisetsa buri kanya none utekereza babonye ntinzi yibaba we kandi rero bira makuta hari ibintu njye nanga kwereka abana kandi sibyo no mu buzima busanzwe kwereka umwana ikintu ukamwereka ku kintu nta kibazo usiko kuri ara giciye amazi ubu hari ibintu ntagomba kujya mbereka nyine umuntu abagomba gukora nibyo da ibyo rwose ibyo bintu nibyo kandi rwose ibana nanjye ndabishimye ndabishimye kandi mpise mbiha umugisha ari guri umukuru z'ubwenge azi ubwenge rwose si byiza wa mugani ko wakwereka abana ko iby'abantu bakuru bakora babyacitse amazi wenda ngo bumve ko hari ibintu wapfa gukora uko wiboneye noneho rero ubwo ibyo bindi byanze ngaho bazi mpakabizo kamwe konyine kandi ku munwa neza hano mu kadomo ariko genda amakuru afite azatuma tumira nka za nkunda rubyine zigenda zisomanira mu nzira kandi twebwe turi abantu biyubashye ariko ubundi makuru kamwe z'ikibazo ubundi uba wumva ari wowe ubikeneye ibyo bintu kundusha uzi buri imyaka mba maze nihanganye nanga kwiteza abahisi n'abagenzi nawe jya wihangana ariko nibyo da nibyo rwose ibyo uvuga nibyo uba warihanganye cyane reka shaho kukwitondera imbere nabyo biragoye kwihangana umuntu ahagaze imbere yawe biragorana n'ukuri kw'Imana ariko nyine ndanagushimira ko wowe n'abana bawe muba mwashyize hamwe mukaganira buri kimwe ku buryo mbese n'uwagira ry'agacikwa bitaba mbese yabigambiriye agacikwa gakora iki sheri wenda erega bibaho ukabamutera nk'inda ibyo bintu sinjya mbitekereza mu buzima nta n'umwanya njya mbifatira kuko ndabazi neza bari abantu ukuntu abarezi reka nabo bameze nka nyina bihagararaho ngo agize ngo waza bavogera uko wiboneye sibyo ko disi ejo bundi twaherutse kuganira bakambwira ngo hari abakobwa ngo bigana n'ukuri kw'Imana ngo bari kuva mu mashuri bakagiye gushaka abagabo batanashoje ni ukuri ahubwo ni ukubasengera pe ni ugusengera abana bacu makuru noneho rero ubwo ari uko bimeze reka nkwere iki urabona ko uyu munsi ari ku wa gatanu reka tuwugire mutagatifu makuta noneho dusengera abana bacu urumva maze imana aba ari izajya ibirindira sibyo tubaragize imana ngukundira ko mu bintu byawe byose ubanza imana wa mugani uyu munsi wari umunsi wahariwe akenshi amasengesho reka dufate umuntu tumwe tubasengere ntacyo bitwaye oya nibyo rwose dushimira imana iba yaranaduhaye abana b'abakobwa beza nuko
ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani turindira abakobwa ubarindi bushuko biri hanze ahangaha. Barinda abasore b'abasongarere, abo basongarere birirwa badafite akazi, bafite umwanya uhagije wo kubashuka. Barinda abagabo bafite abagore ariko bari muri returudaje, babandi bananiwe kujya mu bakobwa igihe cyabo kigihari bakaba bari kubajyamo bashaje. Barinda bafite amamodoka ahenze bundi bakabaha iminyenga, ubundi bikazarangira babariye bunyama. Nyagasani barinde abafite ibifaranga babashukisha, hanyuma ejo n'ejo bundi bakazabangiririza ubuzima igihe cy'ubuzima bwabo bw'iteka ryose. Mwami Imana, Nyagasani, Yezu ndetse na Bikira Mariya, uturindira abana. Amen. Amen. Nyagasani Imana, utugirire neza, ube mu ruhande rw'abana bacu, ujye ubaragira aho bagiye ugendane nabo, ubarinde ibyo byose byabasubiza inyuma byo kubashuka mu izina rya Yesu. Amen. Amen rwose. Amen. Makota ariko tubahunga imwe ngo mpere muri kareya ariko barasabihirana ibitsi ega buri cyo bakuziza nuko tudahuje umurara n'ubwoko eh bira nanjye nzagerageza kubima cyane cyane ko ngiye nifuza ko twakomeza gutura eh tsinze kareba nibwo wakoze turakomukiza n'ibindi yagitsinze ubundi nkabajyana ku mazi bakajya barubife bayishyira ku mbabura bayivana ku mbabura bayishyira ku isahani namwe muyivana ku isahani muyishyira mu kanwa mwamara kuyishyira mu kanwa akanwa nkako kayohereza gahunda ariko papa njyewe nkubwije ukuri natsindwa icya leta ndenda kwinyuza ntimuzansiga kuko iyo ndwara narwara sinzi ukuntu nayita mwana ntiwizesha oya hari igihe nyine ubu ntabwo mwana ntiwizesha ababeshyera ati nawe beshyera atari arizeye kuko arizeye kuko yazaga ambwira ko yagerageje ahubwo nyine wenda kubera ko iyo uhagazeho makuta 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 tumugabo